Ya reka nongere mbiyegereze kandi muri uno munsi wa none tugiye gukora ikiganiro cyacu. Ikiganiro ndi gukora uno munsi ndasa n'umuntu ugiye gusubiza ibibazo abantu bari kwibaza cyangwa se babajije. Ndibaza ko ari abantu bashyashya kubera ko abakera barabyize, abo twatangiranye kera barabyize. Ariko ubu ngubu ndashaka kongera gufasha abo bashyashya kuko ndi kugenda nsubiramo ibiganiro bya kera bigenda bigaragaza yuko tudafitemo ama video amashusho cyangwa se ibiganiro bibitse kuri YouTube. Twagiye dukora ama audio ya kera hanyuma amwe agenda aba dispari nyine aratakara arazimangana. Nayo mbitse kuri za laptop bituma iyo nyagaruye kuri telefone bidakunda agahita ahinduka fichier agapfa. Mbere y'uko twinjira mu gusubiza bimwe mu bibazo ndakoresha topic nka zibiri. Ndavuga ikintu cyitwa isangira ryera kuko benshi barifite ibibazo, hari n'ikintu bita guterana kwera. Sindi bubivuge mu buryo burambuye cyane ariko ndabivuga mu magambo make kuko simbashaka ku kiganiro gitwara umwanya munini ngo kirambirane. Usanga ubwoko bw'abanyarwanda n'abarunda no muri Region de Glarac imipira ishobora kubatwara umwanya munini, ibitaramo bya muziki bikabatwara umwanya munini, kuramya guhimbaza, kubyina umuziki usanzwe, imico kama ubukwe n'ibindi. Ariko bigeze ku ijambo ry'Imana mu babanebwe, kubera icyo abantu baba banebwe mu by'iyobokamana mu by'umwuka, nuko abantu turi abanyamubiri, iby'umubiri binezeza kamere muntu tubitindamo, ntitwifuze ko binarangira vuba. Ariko iyo tugeze mu by'umwuka, kuko tutari abanyamwuka, turi abantu bakakaye cyangwa se bumye bibikatsi, iby'umwuka bikatubangamira, bifashe umwanya munini, biraturambira. Semyeke rero abantu nk'abo bajyana buhoro, niko ni n'umwana muto ntabwo mu ishuri bagomba kumutinza mu mwanya munini mu mashuri ngo bamunanize mu mutwe araruha, kuko ni umwana. Ariko igihe azakura maze kumva umumaro w'amashuri azafata umwanya munini wo kwiga, niko normal bigomba kumera kuko amaze gusobanukirwa umumaro w'amashuri. Nibyumwuka iyo umaze kumva Imana imaze kugutera inyota n'inzara by'umwuka, iby'umwuka bijyamo. Ariko mbere yo twinjira mu kiganiro ko tubanze twumvikano ka muziki. Tugarukiye mu kiganiro cyacu cy'uno munsi tuvuge ku kintu cyitwa isangira ryera. Twumve isangira ryera icyo bisobanura. Mbere y'uko nsoma ibyanditswe ngo mbabwire ku kintu cyitwa isangira ryera ubusobanuro bwacyo, ndashaka maze masobanure kino kintu mucyumve kandi mukimenye. Kandi kutakimenya nuko buhisemo kuba umunyamubiri, nuko buhisemo kudashaka kumenya iby'umwuka. Ibintu byose mubona biba ku isi, ubu buzima bwose tubayemo mu buryo bw'isi bifite ubusobanuro bwabyo mu mwuka. Ni ukuvuga ngo ibitubamo Imana yaremye ni igicucu cy'iby'umwuka. Ibiri fiziki biboneka ibifatika ni igicucu cy'iby'umwuka. Ibitubamo rero ni iby'agahe gato, niko Pawulo avuga. Ariko ngo ibitaboneka ni iby'ibihe bitazashira. Kugira ngo muze gusobanukirwa neza isangira ryera, reka mbanze sobanure ubuzima tubamo Imana yashyizeho. Kubaho k'umugabo akaremwa, uko ibyanditswe bibitubwira, Imana imurema sinari impari ariko mbyizera gutyo, nkabyemera gutyo.
hanyuma ngo isinziriza umugabo ngo mu rubavu imukuramo umugore. Uko niko amateka n'ibyo dusoma mu byanditswe atubwira. Byemera gutyo, abyizera gutyo. Umugabo yamuhaye igitsina cye yitwa umugabo, umugore imuha igitsina cye yitwa umugore. Ijya kubarema rero imaze kubarema neza ibashyize ku isi, ivuga ko umwe ari umufasha w'undi. Imana ibona ko ari byiza ko umugabo imuremera umufasha. Kubera iki itamuremera umufasha? Iyo yari mu mwuka n'abamarayika bari mu mwuka kandi Adamu we ari mu mubiri, ni ukuvuga ngo yari kugira irungu. Niyo mpamvu yagombaga kumuremera umumara irungu, umugore. Kandi umugore imuha ingingo zitandukanye n'iz'umugabo. Imworoshya mu buryo bw'umubiri, imuha uburanga mu maso, imuha imiterere y'umubiri itera irari wa mugabo, imuha ibibero, imuha amatako, imuha amabere, imure mu buryo bwatuma umugabo amugirira irari buri gihe cyose. Kandi irema n'umugabo nawe byatuma wa mugore nawe amugirira irari. Ntabwo rero yabaremye nk'imitako y'ukuntu utaka indabyo mu nzu, ukatereka ikirabyo hariya n'ikindi hariya n'ikindi hariya. Yaremye abanyamubiri ibaha umubiri ngo babe abantu b'umubiri, kugira ngo abantu b'umubiri ibarebere mu mwuka bayinezeze. Ntabwo rero byari bihagije ko irema babiri gusa, abo babiri yabahayemo ibashyiramo imbuto n'irari ry'umubiri rituma umugore ararikira umugabo ngo baryamane, rituma n'umugabo ararikira umugore kugira ngo baryamane. Muri uko kuryamana havukemo abantu. Ubundi umuntu n'uruganda ruproduza abantu, niko twaremwe. Niyo mpamvu buriya irari ry'umubiri ridukubita cyane, ukumva utabaho udafite uwo muryamana. Biturimo niko Imana yabidushyizemo. Ibiremana ibiremamo ni mu nyamaswa no mu biguruka igifite ubugingo cyose, ikirema mu iryo rari ry'umubiri. Iyo rero umugore n'umugabo bamaze kuryamana bakundanye, barabyara, abana bavutse bakabanezeza, gukora icyo bita kurema umuryango. Reka ne kuvuga kuri ya miryango y'umugore n'umugabo baryana, bashwana, basubiranamo. Ndavuga imiryango y'umugore n'umugabo bubaha Imana, bakiyongeza no kuba bubahana ubwabo, bagakora umuryango n'abana, abana bakaba bari aho ngaho. Icyo umugore n'umugabo bakora ni ukwita ku bana babo. Mu muco, umugabo ashugurika ibitunga urugo, umugore agashugurika kwita ku bana n'urugo. Niyo mpamvu rero usanga akenshi iyo ari abantu bumvikana bafitanye ubumwe, abana babo bakura neza. Hari abagira ayo mahirwe bigacamo, hari n'abandi batagira ayo mahirwe bikaba kavuyo. Nta kintu rero kiryoha, kinanezeza kubona papa na mama n'abana bicaye ku meza basangira. Ndibuka turi abana bato, mama yaruraga isahani y'umuceri iriho ibishyimbo n'inyama cyangwa se pilao, turi abana bane, batanu, batandatu, tugasangirira ku isahani imwe, akanezezwa n'uko dufite apeti. Iyo yabonaga harimo urwaye utabasha kurya yagiraga agahinda, natwe barumuna be tukagira agahinda ko mugenzi wacu ararwaye ntabasha kurya. Ubwo rero papa yagombaga gushugurika uburwayi, kumujyana kwa muganga no kumushakira imiti no kumuvuza. Uko ni ugusangira k'umuryango, ni ugusangira kwa famiye mu buzima busanzwe. Ibi bintu mbabwira bifite igisobanuro cyabyo mu mwuka, nicyo tugiye kujyamo gisobanura ibyo bita isangira ryera. Ariko reka ngaruke gatoya
kubyumugore n'umugabo gukundana k'umugore n'umugabo bagashakana narabivuze kera mu maudio ya kera bifite igisobanuro cyabyo mu mwuka bisobanura Kristo n'itorero uko Kristo ari umugeni turi abageni nawe akaba umukwe wacu umukwe n'umugabo w'itorero nicyo gisobanuro cy'umugore n'umugabo ibyo rero Pawulo abisobanura mu gitabo cy'Abefeso 5 guhera mu murongo wa 20 kugera mu murongo 33 muhasome murabona igisobanuro cy'urushako rw'umugore n'umugabo mu buryo bw'umwuka sindi bubitindemo nzabigarukaho rero kuri ko umugore n'umugabo bashakana bakabyara abana niko na Kristo tumwerera imbuto tukabyara imbuto tukabyara imbuto nziza ndetse tukagenda twerera imbuto abandi hakavuka abandi benshi bakaba nabo abizera nicyo gisobanura famiye abantu benshi rero kubera amadini yabazingazinze n'inyigisho z'ubuyobe azigusaba yuko ari kugenda agashaka umugore agaterekaho akajya atera akabariro bakaryamana akivurira ari akivura umusonga no, ifite igisobanuro mu mwuka. Niyo mpamvu umugabo utandukira abagore benshi akaryamana nabo mu mwuka direct yitwa umusambanyi. N'umugore utandukira akajya mu bagabo benshi direct yitwa umusambanyi. Ariko umugore n'umugabo bakora mariage batayikora. Bajya kwa padiri batajya kwa padiri. Bajya kwa pasteri batajya kwa pasteri. Bajya mu misigiti batajya mu misigiti. Iyo baryamanye baba bamaze kuba umubiri umwe ngiyo mariage mu buryo bwo mu kubundi kuryamana kuhuza sex by'umugore n'umugabo n'umubiri umwe kubapagani rero ntacyo bibabwiye kuko n'abapagani babikora uko babyumva bagaca hirya no hino bakabivangavanga bakaba bari mu buzima bw'umwijima ariko kubizera umugore agomba kuba umwe umugabo agomba kuba umwe inayo mpamvu mbundi mubizera ntago divorce ubundi yemewe ariko Paul arayivuga mu gitabo cy'Abikorinto ba mbere 7:14 ushaka gutandukana niba ashaka gutandukana atane kubizera azabigishuba ziko cyangwa se agaruke yunge n'umugabo we kubizera umugabo ntiyemerewe gusenda umugore we ariko kubatizera n'ubuzima bwabo busanzwe barahindagura abagore uko bashaka bararyamana uko bashaka kuko bari mu isi y'umwijima n'ubundi n'abapagani ingaruka bazazibona ku giti cyabo ariko kubizera ubundi ntago gutandukana byemewe ariko iyo umwe yahisemo gutandukana ibyanditswe Pawulo arabisigura avuga ngo nashaka gutana atane uwizera ntago azaba gihambiriwe iyo bimeze bityo ubwo udahambiriwe afite uburenganzira bwo gushaka undi uwizera nkawe cyangwa se afite uburenganzira bwo kwifata cyangwa afite uburenganzira bwo kwingingo batanye bagasubirana aho n'umwe wizera n'undi utizera rero kuri abana bicara bagasangira ababyeyi bakabyishimira ibyo nibyo byabaye mu isezerano rya kera mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri mugende muhasome 14:22-28 byabayeho mu bya 10 bategetswe habagamo icya 10 ibya 12 hari cya 10 basangiriraga imbere y'Uwiteka hakabaho n'icya 10 basangiraga n'impfubyi n'abapfakazi n'abarewi n'abasuhuke ngo basangiriraga imbere y'ibonaniro imbere y'ihema ry'Uwiteka imiryango ku miryango y'Abisirayeli ibyo Uwiteka Imana akabyishimira kubona abamwubaha abamwumvira bicaye hamwe basangira iryo sangira nibyo rigaruka mu gusangira kwera kwa Yesu Kristo ubutumwa bwiza Yesu Kristo yavuze bwari ubutumwa bwo gukura abantu hirya no hino ngo abahinduremo famiye imwe buri ari rya torero ry'intumwa ryavutse mu gihe cya Pentecote niyo famiye ya mbere umuryango wa mbere w'abavandimwe mu buryo bw'umwuka Yesu Kristo yarakoze ku isi yaremwa ubundi hariho famiye y'Abisirayeli mu isezerano rya kera amategeko arabananira
kugeza ubwo Imana ifata umwanzuro wo kuza kubacunguza igitambo cyangwa se sacrifice ari we Kristo. Ariko ntiyaza kubacungura ubwabo, ahubwo yaragiye gukora famiye, kuko iya mbere yari irimo ubaguzi, yari irimo amacakubiri. Urumva abapagani, abanyamahanga bari bahejwe mu Bisirayeli, ariko famiye ya kabiri n'abanyamahanga binjijwe mu isezerano rishya. Ibyo muzabikurikirane ku nyigisho ziri muri Back to the Bible NR YouTube. Hari nibyo nagiye mvuga muri BTB Bahati YouTube. Ndetse no muri BTB Bahati Facebook na BTB Bahati YouTube, kuko dufite amacana ageze kuri atatu kuri YouTube. Na Facebook tukagira cyane imwe. Izindi narazifunze ko nabonye zimbanye nyinshi. Rero Yesu akora famiye irimo n'abanyamahanga. Niyo y'umunsi wa Pentecote yari irimo Abagiriki, Abarabu, Abirabura, amahanga yose ateranyirizwa muri uwo muryango witwa umuryango waba Kristo. Igihe rero Yesu yabwiraga abigishwa be ngo dore iki nicyo gikombe cyanjye n'amaraso yanjye n'umubiri wanjye bigiye gutangwa ku bwanyu no ku bwa benshi. Amanyagura umutsima arawubahereza bararya, abaha no ku gikombe cye bakinywaho. Signification yabyo ni ukumena amazi kwe ku musaraba no kumena amaraso ye ku musaraba ku bw'abari mu isi bose kugira ngo bahabwe agakiza. Niyo famiye yariho irategurwa y'abizera Imana, niyo famiye yariho irategurwa y'abubaha Imana, babiheshejwe na Kristo Yesu. Ku munsi wa Pentecote wageraga, none tugiye kujya mu byanditswe. Acte des Apôtres, chapitre 4. Mwumve rero isangira uko ryatangiye. Nimufungure Bible zanyu tujye mwisangira ryera. Mwumva uko havuga, kuko abantu benshi bari mu bintu by'amasangira ntibazi ibyari byo. Bapfa kwikorera ibintu batazi bakurikije ibyanditswe, kandi ibyanditswe uko bibisigura mu mwuka siko bo babisigurirwa, siko babyigishwa. Igice cya kane, umurongo wa 32. Abizeye bose bahuzaga umutima n'inama, kandi nta n'umwe wagiraga ubwiko ku kintu, ahubwo byose barabisangiraga. Iyo niyo famiye yabayeho itazongera no kubaho, y'abantu baturutse mu mahanga yose n'amoko yose y'isi, babiheshejwe n'umwuka umwe wa Kristo ubahuje, bakaba hamwe bagahuza umutima n'inama. Ntihagira umuntu ugira ubwiko bwe ku kintu na kimwe, ahubwo bakabisangira. 33. Kandi intumwa zagiraga imbaraga nyinshi zo guhamya ukuzuka k'Umwami Yesu, nuko rero ubuntu bw'Imana bwinshi bukaba mu kuri bose. Nta mukene wababagamo, kuko abari bafite amasambu bose cyangwa amazu babiguraga bakazana ibiguzi by'ibyo baguze, bakabishyira intumwa nazo zikagabangabanya abantu, umuntu wese agahabwa icyo akeneye. Ibi bintu nubwo mwabyigana gute n'abatekamitwe barabagerageje kubyigana birabananira, ntibikunda. Ibi byakozwe n'umwuka wera, ntabwo byakozwe n'ububasha bw'abantu. Niyo famiye ya mbere y'abantu basangiye ibyabo, baturukaga hirya no hino bakire bakazana ibyabo bose bakabirundaho, abizera abakene bose bakizera umwuka w'Imana akabagaragaraho, intumwa zikabigabangabanya. Bisobanura kurya umupapa n'umumama, papa agenda akagura imyenda akagurira abana bose, mama agenda akagura inkweto akagurira abana bose, iyo batetse bagasangira bose, ntihagire ugira icyabura. Iyo bakuru babo bamaze gukura nabo bagakorera amafaranga, nabo bakazanira amafaranga kwa papa na mama, bagafasha barumuna babo. Ntawe ubura isume, ntawe ubura korogati, ntawe ubura urukweto, ntawe ubura ayishuri, ntawe ubura ikaye, ntawe ubura uniform, ntawe ubura ibyo kwambara. Barasangira kuko ni umuryango. Iyo niyo signification, nibwo busobanuro bw'ikitwa isangira ryera, ni ugusangirira hamwe. Ibi rero byakozwe mu gihe cya Pentecote. Nicyo bisobanura gusangira kwera n'umuryango w'abizera.
aba rero bari gishijwe na Kristo bari barabihishuriwe na Kristo zari imbaraga z'umwuka wera zaje kubikora none se ngiye kubabaza ikibazo nange kwindumwa zari zaratojwe na Kristo zigasangira byose nabizera ntawagiraga ubwiko bwe izo ntumwa zibigisha isangira ryera zikabakoresha isangira ryera abo ba apotre banyu abo ba pasteri banyu abo ba bishop banyu abo ba revera banyu bo mu madini yanyu yose bigishijwe nande ntago bigishijwe na Kristo ntago bigishijwe n'umwuka wa Kristo bigishijwe n'abantu baguma mu mirimo ya kamere yabo n'imyumvire ya kamere zabo none se ibyo muzana mu nsengero mugakotiza amafaranga mukaharundarunda ibya cumi n'amaturo n'ibindi byose mwitanga ba pasitere banyu na ba apotre banyu na ba bishopu banyu barigera babisaranganya ngo mubisangire muri cace zanyu hari igihe na kimwe muri eglize zanyu haraba nibura murarutwa na leta zanyu zikora ibyiciro by'abitwa ubudehe kugira ngo bafashwe none mu nsengero hari ibyiciro by'abakene abapasiteri banyu cyangwa abapotre banyu abayobozi banyu barashyira hamwe bavuge batu iyi team y'urubyiruko rukennye abatagira amashuri izi mfubyi aba bapfakazi aba bamama bakennye abadafite imirimo bakora mu byatanzwe byose tugiye kubibasaranganya muri eglise birakora ni kibazo nange mbajije none mubyita isangira gute donc isangira ni kwa kuzana twa tugati twa penkupe n'utubiskwi mukagenda mukagura kaji ku botike kuri alimentation mukagasukutura huri udukombe mukadusaranganya mukabyita isangira ibyo naho bitaniye na bya catholique romaine igende igakora twa eucharistia twinshi mutazi ni farini twakorewemo n'imitongero badushiraho mukaza mukasama umubiri wa Kristo amina mukiririmbisha turirimbe amaraso yu mucunguzi niyo soko yozabanduye mwacu cyo bufariseri ibyo bintu n'uburyarya icya mbere muteranye nta mutima umwe mufite ntimuhuza inama mwuzu ya matiku mwuzu y'inzangano mwuzu ya mashyari mwuzu ya macakubiri ya moko muri urwo rusengero ni abahutu muri urwo rusengero nabibona ko ari abatutsi nabibona ko ari abaki abandi bibona amafaranga baheza abakene mu ntebe usanga protokole yiyegereza abakire bafite za kontake z'amamodoka na bya bimama by'ibishongore bibyibushye byambaye amabaze amasuper baze n'amabaze riche bifite amaparfe n'imisatsi imeneka y'amaplante bigaragaza ko ari binyamafaranga protokole ikabiyobora ikagenda ikabyicara ik'imbere akaje kadafite fresher kadafite na nana parfe ntanubwo kanahumura neza bakakicara ikinyoma ubaguzi kubera uko abantu basa hanyuma dimashe zagera mukajya muri amaraso yu mucunguzi niyo soko yezabanduye bakabatamika utugati bakabatamika utumiligrame nimba ari 10 miligrame y'utuji ubwo ngo munyweye amaraso ngo muriye n'umubiri wa Kristo come on isangira si iryo ni isangira ryateguwe n'abadayimoni kurya mu bikora muba musangira n'amapepo kubera ko mujya muri izo sangira z'ibihimbano by'abantu muri mwe harimo bene so baburayi muri mwe harimo bene so babwiriwe muri mwe harimo bene so bamaze iminsi badafite n'icyo kwishyura inzu abandi bari kwirukanwa mu mazu abandi baracumbitse nta n'umwe ubitayeho
ahubwo pasiteri wanyu apotri wanyu bishop wanyu nuwo kwakira akagura amamodoka akagura amazu akajyana abana b'iburayi namwe mukajyaho muvuga ngo muri mwisangira rya iryo ni isangira ry'abadayimoni uri kora wese muraza kumva ingaruka zimubaho isangira byose ribaho n'ugusangira ibyo kurya intumwa zasangiraga ibiribwa baratekaga kubera ko bakoraga imitsima ikozwe mu ngano ikaba ari myinshi imboga zikaza ibiribwa nyabiribwa bakabizana ku rusengero ku materaniro yabo aho babaga bateraniye swati mu mazu kuko benshi bateraniraga no mu mazu abandi batizwaga ibihangare n'abatware babaga bizera umwami bakabiteraniramo abandi batizwaga amasinagogi yabaga yarafunze sisteme za Mose agateraniramo abizera intumwa zikabigisha barangizaga amateraniro basangira ibyo kurya bifatika byinshi kandi bagasangirana umutima umwe bagasangirana umutima uhuye normali ma gusangira ni bene data bahuje ukwizera bahuje umutima bahuje inama bahuza vision basangira ibiribwa buriya niyo muteraniye mu mago yanyu iyo abapapa na mama bose bizeraga muri famiye yanyu buriya muba mwicaye ku meza muba muri mu isangira ryera ariko ntibikunda kuko bamwe n'abakatolike abandi n'abatemwe de Jehova abandi n'abadivantiste abandi n'abayisilamu abandi buri muntu wese ni idini ryiwe iryo ntabwo ari isangira ryera ibyo byo muri famiye si isangira ryera ni isangira ryirabura kubera ko mu mitima mudahuje mutagira kwizera kumwe isangira ryera ubwo ngubwo riraba kuri wowe n'umwami wawe mu madini mu nsengero zanyu za buri dimanshe ririya si isangira ryera ririya ry'akamanyu k'umutsima n'utuji ntazi n'utugrenadine bagenda bakagura ni isangira ry'abadayimoni kubera ko nyuma yaryo hihisha umwuka mubi umwuka wo kwirobanura n'ironda koko n'amacakubiri no kwikunda n'inzangano n'amashyari no kwirema ibice no gusuzugurana n'ibindi byose byihishemo ni ukuvuga ngo isangira ryera ryemerwa kuko abantu bahuje mu mwuka ariko mu gihe abantu baturutse ikantarange bamwe mwaturutse ingozi abandi muturuka ubuyenzi abandi muturuka bwiza abandi muturuka nyakabiga abandi muturuka rohero abandi muturuka jabe abandi muturuka kinama abandi muturuka cibitoka abandi muturuka kiriri muragiye murahuriye dimanche muri zo eglise zanyu sibyo bamwe muje muri muraba escrow muraba sambanyi muri murabeshya muragambana muriba murasuzugura mufita amaca kuri ya moko muhujwe dimanche no kuvuga ngo mugiye ngo gusangira kwera no ibyo ntabwo byabaga mu itoro rya Kristo aba bari abantu itoro rya Kristo bari abantu bazinutswe icyaha n'igisa nacyo n'ingeso mbi za kamere barazikuyemo mwuka wera yarazibamazemo ari abera badafite ijwi ribarega icyaha n'umutima wanduye bagendana abo nibo bakora isangira ryera kandi abangaba bararangizaga gukora ikumva inyigisho n'iby'umwuka wera ababwira bakagabura ibyo kurya ku meza abantu bakarya bagahaga nubwo mufite abapasiteri baba esikuru amabandi biteka mitwe biri kwishakira amafaranga muri mwebwe bikoresheje amaverse biblike y'ibya Mose y'ibya cumi y'iby'amaturo y'iby'inyubako no gushaka inkunga mu bazungu babesikuru kababeshya birigira bizana izo nkunga se ngo bibashyire imbere yanyu noneho mu bigabangabanye nk'uko n'intumwa zagabagabanyaga abizera abambere no kiriro nisangira ry'abadayimoni tujye muri bibiliya rero mwumve isangira byiza uko ryabaga rimeze tujye mu gitabo cy'abikorinto mbereke ko baryaga ibyo kurya bya vre abikorinto ba mbere 11 nimufungure bible zanyu tuharebe duhere ku murongo wa 11 ariko umwami wacu ngumugabo 17 ku murongo wa 17
ariko ibyo ngiye kubategeka ubusimbi bashimira abwiye abitoro ry'i Korinto kubera ibibazo Pawulo yabasanganye kuko amateraniro yanyu aho kubungura abatera gusubira inyuma yarabagaye ntiyabashimye kandi barabigishwa bewe irya mbere iyo muteraniye mu mwiteraniro ntabwo yavuze ngo iyo muteraniye mu masengesho iyo muteraniye gusenga no iryo jambo ntabwo barikoreshaga bakoreshaga ijambo ryitwa amateraniro numva yuko mwireme ibice none se muri izo nsengero zanyu zitwa za Zion za Pentecote za Adventiste za Vivante za Assemblée de Dieu za Neo Apostolique za Adventiste zande nande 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 ntimufite kwireme ibice hanyuma se murajya mu isangira ryera gute kandi mufite kwireme ibice ntabwo bikunda kandi ibyo ndabyemeraho hato kuko nanone ibice bikwiriye kuba muri mwe ngo abemewe bagaragarizwe ukwabo byongeye kandi iyo muteraniye hamwe ntimuba muteranijwe no gusangira ifunguro ry'umwami wacu by'ukuri urumva si ifunguro ryabo ni ifunguro ry'umwami wabo kuko ifunguro ibyo kurya n'ibyo kunywa bifite signification mu mwuka ibyo kurya bisobanura amagambo ya Kristo. Ibyo kunywa bisobanura ubugingo bwa Kristo muri twe. Ariko bigakorwa mu buryo bw'iyo signification y'ibyo kurya by'umubiri n'ibyo kunywa by'umubiri. Kuko iyo murya umuntu wese yikubira ibye agacura abandi. None ntabwo mwumva ko ari ibyo kurya byaryaga. Ntabwo baryaga twa tugati mu manyagura tw'uburofa turiya tuntu tw'ubujiji tutangana n'ubunyobwa tutangana n'akanyobwa kamwe cyangwa n'agashyimbo kamwe ngo n'utugati mwamanyaguye n'utuji ibyo bintu ndibuka ndi mu idini narabikoraga nkumva umutima urancira urubanza ibyo bintu urimo sibyo ni by'abadayimoni kuko iyo murya umuntu wese yikubira ibye agacura abandi nuko umwe arasonza naho undi akarengwa baracuranwaga abakristo biko nito bari bafite za peti za atari ye bari kubona femba moya grave ye bana bazaga bafite umururumba ni nkawa mururumba w'abarokore uzareba abarokore muri self service hano habaye ibirori arapakira isana gapakira nk'ikirunga kikamera nk'ikirunga umusozi urumva sinzi umwuka ufata abatwebwe abarokore abantu bitwa ngo barasenga barakizwa tugira peti y'ibiryo cyane niyo niwo mwuka wari warafasha ari Korinto nabo Pawulo yarabigaya cyane kuko umwe yari kundaga gacura abandi ntabwo ari utuntu bamanyaguraga no byabaga ari byinshi umwe self service umwe wese akipakirira ibye akiha ku meza ibye mbese ye ntimufite ingo zanyu ngo abe arizo muriramo no kunyweramo barangizaga amateraniro bakajya ku meza self service ikaba mwese agafata ibimuhagije ariko bamwe bagafata byinshi kurusha abandi iyo nkuru yageze rero kuri Pawulo aramubabaza arabibutsa arababwira ati iwanyu ntimufite uburenganzira ntimufite aho murira naho munywera ntirega ntabwo muba mwaje muri aya materaniro kugira ngo abe ariho murira murangize inzara yanyu abe ariho munywera murangirize inyota yanyu kuko murataha murya iwanyu ibi mubikora kubwo kugira ngo murangize umuhango mukore umuhango wo kubahisha isangira ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi iryo torero ry'i Korinto bari bafite ubukire kuko buri muntu yazaga mu materaniro azanye ibiribwa nk'uko uno munsi twaza guterana samedi cyangwa se tugaterana dimanche umunsi twumvikanyeho umwe akaza azanye imigati undi akazana isukari undi akazana umuceri undi akazana ibishyimbo bitetse undi akazana isupu y'inyama undi akazana isombe bikarundwarundwaho noneho twarangiza amateraniro tukabisaranganya tukigaburira tukarya n'iryo sangira ryera byatumaga rero muri iryo torero abakire bazana ibyabo bikababera umugisha abakene nabo bagaprofitiramo kubona ibibatunga by'uwo munsi dukomeze mbese ye ntimufite ingo zanyu ngo abe arizo muriramo no kunyweramo mugayisha mu kitorero ry'Imana mugakoza isoni abakene mbese mbabwire iki mbashime kuri ntago mbashime Pawulo ati ntago mbashime Mungu bacaba uroho muryana mururumba. Nuko rero, nuko icyo nahawe n'umwami wacu kumenya n'icyo nabahaye namwe.
yuko mwami Yesu ijoro bamugamba miyemo yenzo mutsima akawushimira akawumanyagura akavuga ati uyu numubiri wanje ubatangiwe mujye mukora mutya kugira ngo munyibuke niyo niryo bwiriza niwo muhango yasigiye intumwa ziwe yuko nabo nibayobora amatorero ibyo ngibyo ari byo bazakorera abo bayobora bazajye bazana ibyo batetse ibyo bungutse ibyo bafite mu rugo ku munsi w'amateraniro babisangire bibe isangira ryera n'igikombe kigenza cyo bamaze kurya ati iki gikombe ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye mujye mukora mutyo uko muzajya munyweraho kugira ngo munyibuke uko muzajya murya uwo mutsima mukanywera kuri icyo gikombe muzaba mwerekana urupfu rw'umwami Yesu kugeza aho azazira icyo gituma umuntu wese uzarya umutsima w'umwami wacu cyangwa uzanywera ku gikombe cye uko bidakwiriye azagibwaho n'urubanza rwo gucumura k'umubiri n'amaraso by'umwami ibi bintu rero mukora mu madini ntabwo ari biva ku mwami ntabwo ari bya Kristo n'ibihangano by'abadayimoni niyo mpamvu ababirimo bose baba abapasiteri babikora binyuranije n'uko intumwa zabikoze cyangwa isuko ry'itorero rya mbere uko ryari ribayeho bafite gucumura ku Mana kandi barakora ibintu by'uburyarya bya gifarisayo niyo mpamvu bizazana ingaruka ku bapasiteri babibigisha nabo namwe mu bajya inyuma mukabikora binyuranije n'uko itorero rya Kristo ryabikoraga kuko mucumura ku mubiri n'amaraso by'umwami 28 Nuko umuntu niyinire yisuzuma abone kurya kuri urwo mutsima no kunywera kuri icyo gikombe kuko upfa kurya akanywa atitaye ku mubiri w'umwami abaririye kandi abanywereye kwishyiraho gucirwaho iteka abangaba impamvu bibabera gucirwaho iteka nuko bari bazi ko bari mu mwuka w'ukuri kandi bari mu bintu byatangijwe na Kristo naho abangaba baba muri aya makanisa aya ma eglise mubamo bakabikora binyuranije no kwitorero rya Kristo ryabikoraga bo bakigana ibyanditswe bakabikora muri sisteme zabo bo buretse no gucirwaho iteka n'abapagani n'ubundi iteka barikiriweho kera ndetse nicyo gituma benshi muri mwe bagira intege nke abandi bakarwaragura abandi benshi bakaba barasinziriye Pawulo abwiye itorero rya Kristo ko ababikora binyuranije nuko umwami yabitegetse n'ababikora binyuranije n'uko intumwa zabibayoboyemo bakabikoramo bakabikorana agasuzuguro bakabikorana bakabikora mu buryo bunyuranije n'ubwo umwana bararwaragurika abandi bakagira intege nke mu mwuka no mu mubiri abandi bagapfa nizo ngaruka mwumva barokore benshi bafite bahora bataka imigongo bataka ibyimba bataka imvune bataka iki amataka bahoraho kubera ko ibyo barimo si by'umwana hanyuma bakabyita amarozi abandi abadayimoni bakabagiraho ububasha koko abandi bakabyita inyatsi abandi bakabyita karande koko bariho umuvumo wa wundi navuze mu mategeko wa wundi navuze ukurikiranwa n'ubutumwa butari bwo ukabahoraho satana akabagiraho ububasha koko nta burinzi bw'umwami abo barokore abo bita abakozi b'Imana bafite 31 ngo ariko twakwisuzuma ntitwagirwaho n'urubanza aya materaniro rero yashoraga gutera abantu gucirwaho iteka cyangwa se kugira urubanza kugeza ubu nta yariho demira kuva intumwa n'itorero ry'abizera by'umuri cyo gihe nyine rirangira aya materaniro ntabwo arongera kuba byabaye expired peut-être ubu nimba Imana izategura aya materaniro kandi ameze nk'ay'intumwa I don't know ntacyo mbiziho ntacyo mbishurirwaho ariko Paulo mama nta yariho ibiriho by'ubu ni bya Antikristo ni sisteme ya Satani ni iby'abadayimoni bishiriyeho ndangiza rero nshaka kubabwira ngo isangira ryera n'abantu bahuje umutima n'abantu bahuje kwizera n'abantu bahuje umwami n'abantu bahuje gukiranuka n'abantu bahuje imyumvire n'abantu bahuje muri Kristo bafite ukwizera kumwe basangirira mu materaniro aho bahurira ari babiri batatu cyangwa bane nk'uko Yesu yabivuze ngo babiri cyangwa batatu
bagasangira ibyo bafite no gusangira kwera. Babisangirira mu mago yabo, umugore n'umugabo n'abana be bizera no gusangira kwera. Kubikora si itegeko. Oya. Ikiri ngombwa nuko ubaho nta mutima ugucira witeka, nta mutima ugucira urubanza ugushinja n'icyaha. Rero ushobora kudasangira n'abantu ibyo kurya by'umubiri ariko mugasangira iby'umwuka. Ijambo rya Kristo. Mugasangira impano z'umwuka. Ariko buriya buri muntu wese afite isangira ryera bitewe nuko Imana imwemera ku giti cye. Nuko dushobora guhura nge nawe tugasangira, dusangiye ubugari na sonze, isombe na tetse, umuceri, amafiriti, ayo maguru y'inkoko, tuba turi mu isangira ryera. Ko tuganiriye iby'umwuka, turabirangije, dusangiye n'iby'umubiri. Dufashe n'ibyo binyobwa uko byaba bimeze kose, n'ishusho y'urupfu rwa Kristo tuba dukoze. Ababikorera muri famiye zabo, nimba bejejwe, bari mu mwami, n'isangira ryera, ababikora ari bene data bahuriye ahantu, bagasangira ijambo ry'Imana, bagasangira ibitekerezo, bagahugurana, bagasangira n'iby'umubiri, nabyo n'isangira ryera. 32. Nyamara iyo ducireho urubanza n'umwami wacu, duhanirwa nawe kugira ngo tutazacirwaho iteka hamwe n'abisi. Murumva rero, abisi bakora ibyabo. Abisi nabo banyamadini, abisi nabo bapagani batizera. Nuko bene data, nimuteranira gusangira, murindirane. Arabihutiraga guhita bashora intoki bakarya abandi bataragerwaho. Pawulo arabahigura ababwira ati, mujye murindirana. 34. Ngo ariko kandi umuntu nasonza, arye ibyiwe, kugira ngo guterana kwanyu kutabashirishaho urubanza, ibisigaye nzaritegekaho nzazira. So murumva neza yuko rero isangira ryera, uko aya madini yanyu murimo abikora, yaba ari za Katolike, Romene, yaba nayo madini ya Giprotestanti yose, nshaka kubabwira ko bikorwa mu buryo bunyuranije n'itorero rya mbere ry'abizera uko ryabikoraga. Ntaho bihuriye. Ibiriho ubu ngubu mubona bikorwa buri dimanche, buri sabato, mu maeglise, ntago biva ku mwami, ni iby'abadayimoni. Ababirimo byo bose rero bari mu rubanza, ingaruka ni za ntege nke, ingaruka ni kwa kurwaragurika, ingaruka ni gupfa, bagapfa n'igihe kitageze. Ni imivumo ibibariho. Ndibaza ku itopike yo gusangira ryera nyisobanuye mu buryo buhagije. Uzagira ikibazo azambaze, azabimbaze kuri telefone +1 18 364 361. Nibyo bibazo mushobora kumbaza. Iki kiganiro muragisanga kibaha kuma grupu WhatsApp ya Back to the Bible and Back to the Bible. Ndongera gishyire no kuri YouTube BTB Distance TV, BTB TV. Ndongera nibashyire no kuri Facebook BTB Distance Bahati, BTB Bahati. Naho ngaho muzagisanga kubacyifuza. Hanyuma ibindi biganiro mushobora kubisanga kuri Back to the Bible NL YouTube. Birahari byinshi bisobanura. Ndumva ntarenze ibyo ngibyo kuri icyo kiganiro. Ndibaza ko tudashobora kunyuranya n'ibi byanditswe. Ushaka gukora ibinyuranije n'ibisobanuye azaba ari gukora ibyiwe bidahwanye n'ibyo Kristo yategetse, kandi bidahwanye n'ibyo ibi byanditswe bisobanura. Ibintu byinshi mubikora muvuga ngo biranditse. None uko mbibasomeye niko mubikora. Kuki ba mushaka kudefanda ibi? Ariko mwabonye ko Imana ari igicucu. Mubona ko Yesu ari fake, ku buryo Yesu yari ibagiwe ko yakoze ibintu yabikoze buswa. Mwe bw'abantu nibwe mugomba gukosora Imana. Uzabona ibihano biruta ibya Kayini yari yarateguriwe. Umwami Yesu Kristo aba umugisha kubyumva no kubitahura. Kumva uyu muziki ndangiza ikiganiro.